Ishyira video muri kubyumva. Komeza mu makuru. Ntabwo twahagaze none mu makuru. Twababwiraga ko rero Kwizera Pierrot ni umukinnyi ukomeye cyane wigaragaje mu kipe ya Rayon Sport. Ni umukinnyi w'umurundi yakiniye n'ikipe y'igihugu Intamba mu rugamba y'u Burundi. Niwe wafunguye amazamu ku gitego cyiza cyane yatsinze shot rikomeye. Thousand Hills Empire Sport Update nk'ibisanzwe umeze gutera ive. Ndaho ndagumye. Siporo bimeze bite? Muri siporo hari amakuru menshi dufite inkuru nyinshi zitandukanye. Iyo twaheraho nuko Gorilla FC ariyo kipe ya mbere ibonye amanota 3 mu mikino yo kwishyura kubera ko itsinze Vision ibitego 2-1. Match yabaye ejo kuwa kane. Byari ibitego byiza cyane by'umukinnyi Hezbon gutonesha, ariko ikipe ya Gorilla niyo yari yabanje gutsinda igitego ku mupira mwiza cyane watewe n'umukinnyi w'umurundi w'ikina witwa Kwizera Pierrot. Benshi baramuzi ko yaciye mu makipe akomeye cyane nka Rayon Sport. Yabaye muri Rayon Sport igihe kinini, hava ajya mu makipe atandukanye muri Afurika, ariko noneho arongera ahava ajya agaruka iwabo mu Burundi, nyuma rero agaruka. Kwizera Pierrot rero yabaye muri Rayon Sport agira ibihe byiza, ahava ajya mu kipe muri Afurika. Ishyira video muri kubyumva. Komeza mu makuru. Ntabwo twahagaze none mu makuru. Twababwiraga ko rero Kwizera Pierrot ni umukinnyi ukomeye cyane wigaragaje mu kipe ya Rayon Sport. Ni umukinnyi w'umurundi yakiniye n'ikipe y'igihugu Intamba mu rugamba y'u Burundi. Niwe wafunguye amazamu ku gitego cyiza cyane yatsinze shot rikomeye, nkuko yari asanzwe atera amashoti nk'ariya n'ubundi bigaragara ko akirimo ntarashiramo. Igitego cya mbere cya Kwizera Pierrot kimaze kujyamo, Gorilla yagomba gukora comeback, niko yabigenje rero itubona igitego cya mbere cya rutonesha Hezbon kuri penalty. Igitego cya kabiri nacyo yatsinze habaye aka deflection gatoya, ariko niwe wateye baro ayishyira mu izamu. Gorilla birangiye umukino ifite ibitego 2-1. Niyo kipe ya mbere ibonye amanota 3 y'imbumbe mu mikino yo kwishyura, kandi nta manota yifashije kubera ko Gorilla isifata umwanya wa gatatu, aho isigira amanota 26. Urumva ko itangiye neza igice cya kabiri cya shampiyona. Ni byiza kuri yo, kandi bikaba na byiza bikaba na bibi ku ikipe ya Vision ko igumye ku mwanya wa 15, aho iri mu ikipe ziri mu mutuku zishobora kumanuka. Nubwo ikipe ya Vision yari yubatse bikomeye kubera ko yari yongereyemo imbaraga, ishyiramo Katege ya Eli umukinnyi waturutse muri APR w'intizanyo, ndetse ishyiramo na Ganijuru Eli waturutse mu kipe ya Rayon Sport nayo intizanyo. Ntago byari bihagije rero ko Vision yatwara amanota 3 y'uyu munsi. Byarangiye kubita hareba inzega ibitego 2-1, match ibirasojwe. Andi makuru dufite rero, turavuga ku bakinnyi b'Abanyarwanda bakina ikipe y'igihugu babonye amakipe bakinira, ariko ikibabaje nuko wenda bavuye ku mugabane w'Uburayi bakaza gukina ku mugabane wa Afurika. Reka duhere kuri Djihad Bizimana Djidro, kapiteni w'Amavubi. Ni umukinnyi ukomeye cyane mu mateka ye magufi. Yatangiye gukina akina mu kipe ya Etincelle, ayizamo ajya muri Rayon Sport amaramo umwaka umwe. Rayon Sport ayimugurisha muri APR, ayimaramo imyaka 3 yerekeza mu Bubiligi. Ahagira kariyeri nziza cyane muri iyo myaka 3 yaramaze muri APR, yamufashije kugira maturité, umukinnyi wo hagati rwose ukina neza. Ubwo rero Djihad Bizimana yarimo akina muri Ukraine. Ikipe Djihad Bizimana akiniraga muri Ukraine yamurekuye ko ubu ngubu yaje gukina mu ikipe ya Al Ahly Tripoli. Asanze yo myugariro w'Amavubi Manzi Thierry, ndetse n'umutoza Didier Gomez da Rosa babanye mu kipe ya Rayon Sport. Urumva ko kariyeri yakomeje, ni nka shit agize ko iyi kipe yakiniraga muri Ukraine
yazaga mu ikipe eshanu za mbere muri Ukraine, ko ni ikipe yanakinnye Europa League, amajonjora ya Europa League, ya majonjora yibanze, bigaragaza ko ari ikipe y'ubukombe. Ubwo kuva muri Ukraine muri shampiyona y'u Burayi ukaza muri shampiyona ya Libya, ubugize shite, ni shite libre niko abafaransa babyita, ubuhanutse rwose, nubwo utapfa ariko ubuhanutse. Gusa Djihad aracyafite imyaka myinshi yo gukina, ku byangombwa agenderaho bivuga ko afite imyaka 28, ariko birashoboka abakinnyi bo mu Rwanda hari igihe yaba ari imyaka ya Ferwafa, akaba afite n'indi hamwe byaba niyo nzima cyane. Usanga umukinnyi afite nk'umwana w'imyaka 10 ariko kumva ngo afite imyaka 29, ukibaza niba 19 yaramubyaye, nubwo kubyara byashoboka, kandi bakakubwira ko atigeze acapanya, ahubwo ngo yashatse umugore, kandi gusezerana 21 niyo yasezeraniyeho. Ari umukinnyi witwa Ngabo Albert wakina ikipe y'igihugu ndetse na Rayon Sport ndetse na APR, ari mu ikipe y'abatarengeje imyaka 20, ari kumwe nabo ba Haruna Niyonzima n'abandi. yavuze ko ngo ku myaka ye afite imyaka 24, yari arimo atangariza igitangazamakuru cya Salus na interview ntajya nibagirwa, ariko ngo ku myaka ya Ferwafa na Ministeri ngo yari afite 20. Ubwo rero abakinnyi b'Abanyarwanda nabo bitabaye ibyabo ngabo nka Djihad, ku byangombwa bye akiniraho afite imyaka 28, ariko urumva umukinnyi umaze imyaka irenga 12 kuri stage akina umupira w'amaguru nk'uwabigize umwuga, nanone washidikanya kuri iyo myaka, ukibaza niba ari imyaka ye cyangwa ari ya Ferwafa. Muravuga Djihad uri ukora ku isi wose? Oya, ndavuga Djihad Bizimana, kapiteni w'Amavubi Jidro. Amahirwe masaro kuri Djihad mu ikipe nshya ya Al Ahly Tripoli. Ni ikipe ifite agatubutse, kubera ko iri mu makipe ahemba neza kuri umugabane wa Afurika. Ntago wenda bajya batanga recruitment, ariko bo bahemba neza, umushahara bo bawubara nka recruitment. None se ubundi tutavanyemo ko wenda mo Ukraine ko ari ikipe muri Aziya, namine ko ari igihugu cyo muri Aziya, shampiyona yo muri Ukraine ni nziza kuruta iyo muri Tripoli? Nta n'amahuriro ko urankinze ni nko ko wavuga Kigali n'umujyi wa Burera, ni ibintu ni nka hano ni Cyangugu, nta n'amahuriro, ntaho byahurira, ko shampiyona ya Ukraine irimo amakipe ajyaza agatanga akazi muri Champions League. Bivuga ko rero iyo shampiyona urwego ibiriho, kandi ukosore gato, kubera ko ntago ari yo muri Aziya niyo Burayi. Nuko mu minsi yashize nyine n'ubu ngubu hari intambara n'Uburusiya, nicyo cyatumye ntago ari cyo cyabiteye, ahubwo nuko yari umukinnyi ubanzamo kandi uri mu bakomeye muri iyi kipe. Gusa uko iminsi yagiye atangira kubura umwanya, yanawubona ntago ari ugusaza, ko ntago ashaje, yanawubona ukabona ntago biryoshye, ukabona akinnye iminota mikeya. Nicyo cyabiteye rero bituma Jidro abura umwanya mu ikipe. Ukraine aba n'abakobwa beza wasanga ari nayo ntandaro. Oya, Djihad ni umugabo wubatse, ubwo agiye kubaka neza abandi, byaba ari uburenganzira bwe. Ariko ntabwo ibyo twabimushinja, kubera ko uretse no kuba yubatse ni umugabo w'indangagaciro, ni umwe mu bakinnyi b'Amavubi bafite indangagaciro mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubona ko bafite uko babayeho, bitari ibya kigegera cyangwa bya gisitari, ko nabonye ubuzima bwinshi bw'abasitari haba harimo ibintu by'umwanda by'ubugegera, ariko ni umugabo wubatse kandi wishimira urugo rwe. Amakuru mfite nuko bimeze. Indi update rero dufite niyo umukinnyi wamaze iminsi adahamagarwa, umwe mu bakinnyi beza bo hagati ukinisha akaguru k'imoso Amavubi yagize, ariko mu minsi yashize ntabwo yari arimo ahamagarwa. yakinaga mu Busuwisi. Reka nze ndebe neza nkabatuburira. Yego,
yakinaga ikipe yitwa ZEDFC. Umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi Raphael Yok yabonye ikipe yitwa ZEDFC yo mu Misiri, aho aje kuyikinamo mu cyiciro cya mbere mu Misiri. Avuye rero mu ikipe yo muri Suwede ya Jeffro IF yakiniraga, byarangiye ni deal done kubera ko uyu mukinnyi wo hagati w'Amavubi, ariko ntabwo byamuhiriye ku ngama ya Torstegen, ntabwo byamuhiriye kubera ko ntabwo yigeze ahamagarwa. Yanyuze mu makipe atandukanye harimo Sandvikens, ariko ntabwo Yok yigeze rwose ahamagarwa mu ikipe y'igihugu mu myaka yashize. Umutoza Torstegen yavuga ko ibyo akina, Spitzer yavuga ko ibyo akina bitamushimisha, ariko n'ubundi tuzi neza ko ni umutoza wagiye ushwana cyane n'abakinnyi b'abahanga.